Wahaye ikaze muri iki kiganiro cy'iki gitondo Showbiz Friends murabizi ko nyine bari ibintu biri on the point cyangwa se on the top ivo umeze neza yohana naramutse fresh ibintu ni trendy eh kuko ko tari ko ni sawa umudizi ndeba nanjye ku ntisaha bimeze nyine yes trizera rero ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV by'umwihariko Showbiz Trends nk'uko bisanzwe nyine aya masaha murabizi ko tuba twibereye hano turi kugenda tugaruka ku makuru abagezweho y'ibyamamare uyu munsi bwo ntabwo usanzwe kuko namwe munazi kubona impamvu bidasanzwe uyu munsi ntago bisanzwe ubundi uyu munsi ni umunsi wo kwa kabiri it's a Tuesday ushize twabwiye ngo Tuesday we chose nyine something big bitandukanye n'ibyo twari dusanzwe dukora twabahitiyemo ibintu byiza bitandukanye na bya bindi tuba dufata umunsi umwe mu cyumweru tuba kubita aga surprise tubakorera akantu keza tubazanire nk'umuntu hano mu mubaza ibibazo tuganire ubundi indi minsi dukomeze nkuko biba bisanzwe siko bimeze niko biba bimeze ndabona n'abantu bahicaye babicayemo neza neza abantu nayo chap chap mu kanya butumwa turaje tubunyuzemo amaso siko bimeze nkuko bisanzwe rero duhera kuri cut of the day uyu munsi tugiye kureba cut of the day nyuma yaho ubutumwa bwa chap chap hanyuma nyuma y'ubwo butumwa turahita tubakirira umuntu dufite uyu munsi niyo muntu tugiye gutangira ni iyi gahunda urumva ko ni ibintu by'agaciro yaba kuri twe ndetse no kuri we ni umuntu ukomeye by'umwihariko abantu bo mu majyaruguru ubundi nakabonye ubutumwa ubwo bwa chap chap bwose abantu bo mu majyaruguru abantu muri majyaruguru umuhanzi muzi utwika ushobora kuba niyo waba ukivuka cyangwa se ugitangira kumva indirimbo ubuntu muzi batwereza ubutumwa bugufi tubwire izina gusa urebe niba ari we cyangwa umuntu uzi utwika aho mu majyaruguru wowe twohereza ubutumwa nimero uri kuyibona aho ngaho kuri rasadi utubwire uti umuhanzi utwika hano twemera twese ni kanaka ubundi mu kanya turaje tugukorere surprise nk'uko bisanzwe rero reka tubanze turebe cut of the day y'uyu munsi ubundi tugaruke dukomeze Cut of the day iravuga ya na magambo yavuzwe na Marlene Bertrand ati people who live a life of simplicity seem to hoard more very in hoarding than more hoarding ngo abantu babaho umuntu ubaho ubuzima simplicity buriya mu kinyarwanda ni nk'ubuzima bwo kwicisha bugufi yes umuntu ubaho ubuzima bwo kwicisha bugufi asa nkaho ari we muntu wakira agaciro kenshi ugira agaciro kenshi kuruta donc asa n'usheringa cyangwa se n'utanga ibyinshi ugereranyije n'ibyo we abona yes gusa ubwo ntago biri ironic cyangwa ntago bicuritse ariko ntago bicuritse ni ukuvuga ngo umuntu wakira ibintu umuntu ubaho nyine ubuzima bwo kwiyoroshya niwe wakira bikeya bitandukanye n'ibyo atanga ariko nibyo kuko iyo wizamuye iyo udashaka guca bugufi ngo umere nk'abandi ukumva ko uri uwa danje sinzi ubundi aya magambo mu cyongereza ni ukuvuga ngo bigaragara nk'aho ari we wakira ibintu bike bitandukanye n'ibyo we atanga ariko mu by'ukuri mu kuri nyako ni uko ari we wakira ibintu birenze ibyo yatanze mu bigaragarira amaso y'abantu baba babona ko we yakira bikeya ariko mu by'ukuri niwe wakira byinshi niwe wakira byinshi ugereranyije cyiza rero buriya kwicisha bugufi cyangwa kubaho ubuzima bwo kwiyoroshya numva aricyo cyiza numva aricyo cyagakwiye kuturanga nkavuga ngo we ibyo utanze aka kanya bizakugarukira ejo nubwo ubona wowe ntacyo wakiriye kuko watanze urabitanze nonaha ukabona nta kintu uhise wakira ariko ntugire ikibazo ejo cyangwa ejo bundi bizagaruka byikubye inshuro nyinshi nawe utatekerezaga noneho ibintu ntarinze abantu rero murimo kuvanga muri kuzuramo nabi kigali twavuze intara y'amajyaruguru ariko kuzaniye ngo nabanje intoki zigenza hanyuma tuvuye kuri cut of the day reka witureba ubutumwa bwa chop chop murabizi ko tuhita tunyuza amaso mu butumwa bw'abantu batatu bane tuba twatangiranye ikiganiro ubutumwa bw'inkoramutima
abantu b'inkora mutima zacu baba bari hafi aho ngaho. Uyu nguyu iyi message ya mbere nabonye ziracyaza ni nyinshi no gusoma imwe hera ku ya mbere ati mwaramutse ni mu minsi nkaba ntuye Kigali umuntu utwike Musanze nta wundi ni mailo uwa mbere ati hi ni life cyane i Musanze umuhanzi utwike Musanze ni mailo yabyanditse narandika ni mailo ati morning Ivana Jacobine tubaye ikaze hano mu bugaragara tubateze yombi kabisa sante ati umuhanzi ni Rafiki ati Jacobine Benjamin turabemera cyane mwamumuhatubereye cyane hi ni Patrick wi Mbandazi mu majyaruguru umuhanzi utwika ni Maitre de Diane hey Jacobin and Eva Mbayikaze ni Fatuma Norvege turakunda cyane tukunda ikiganiro cyanyu murakoze ati Eva waramutse nsubiza Jacobine wambaye neza ndabakunda cyane cyane n'umukunzi wanyu w'akadasohoka Pasi igahanga message ya nyuma y'umuntu wanditse message ya nyuma tugeze tugenda hi Musanze ni the brace ubwo nawe niko abyumva hanyuma ubundi butumwa turaza kubugarukaho nyuma sibyo turaza kubugarukaho nyuma mukanya rero mukanya amasegonda abiri atatu tugiye kuza tubazaniye surprise cyangwa umuntu tugiye ikigaragara cyo twamubonye kuko message y'abantu banditse nese mbona nyine buriya abantu badukurikira abantu badukurikira byanze bikunze umuntu w'inkora mutima yacu ntago yabura kubimenya ntago wabibure rwose ntago yabura kubimenya umuntu w'inkora mutima yacu kuko ahantu hose tuba twagerageze kubipostinga yaba ku Facebook yaba kuri Instagram niyo mpamvu nyine natwe tubashishikariza ko mugomba kujya kuri Facebook mugakanda like kuri page yacu ni BTN TV Rwanda ukajya no kuri Instagram naho ugakanda follow ni BTN TV 250 ubundi updates z'amakuru yose dufite bikajya bihita bikugeraho gatanu kuri gatanu reka no kuba utari kureba ikiganiro ariko ukaba wifuza gutanga igitekerezo cyawe ushobora kujya kuri Facebook page cyangwa se n'izindi mbuga nkoranyambaga za BTN TV ukareba post twashyizeho ubundi nawe ugatanga igitekerezo cyangwa ikibazo cy'umuntu nyine tugiye kwakira muri ino minota mike dufite ubundi tukaba twakubariza cyangwa se yagira icyo akusubiza yes amasegonda makeya turagaruka tuzanye umuntu mutumirwa w'uyu munsi nkuko twari tubibabwiye rero ni iminota mike y'ubundi tugahita tugaruka mwamubonye umuntu twagarukanye reka atangira twibwira mu buryo bwa gihanzi nyine nk'umuntu wite MSA ni wo mujyi wanjye ngo byara bakigingire kanjye banyita mailo sindi byishimo gusa nturanye nawe mu misozi udasanzwe mu cyamba hafi niho ntura yiwe ni hamwe rukara ashinze amanani agatera umuzungu njonogo aho uzasanga twiteresi ntabwo turi mu kinima dutaramye mu mihanda y'ibereshi muri freestyle n'iyi mirongo ituruka yo it's your boy made to the y to the r to the o ni mailo Mailo studio za BTN. Abantu bose bareje ubutumwa babifoye nyine ikomera bashikobura bamuri inkora mutima zacu kabisa. Yes, Mailo karibu cyane kuri BTN. Murakoze cyane. Ndishimye ko bwa mbere kwakirwa muri studio za BTN. Ni ibintu nifuzaga kenshi ariko umunsi nyine ni umunsi wa danje tu. Mbonye hameze nagenze amahanga nagenze amahanga kabisa ni sawa cyane studio nziza abantu beza baho abanyamakuru beza ni ibintu by'agaciro nyine kuba ndi muri studio za BTN natwe twishimiye kubana nawe muri kano kanya ubwo tugiye kuganira ku muziki wawe ku muziki waba w'abahanzi baba mu ntara by'umwihariko utubwire nyine itandukanirizo bavuga ngo life in the city ibitandukanye cyangwa se ubuzima bwo mu mujyi butandukanye n'ubuzima nyine bwo mu ntara abantu benshi barabivugaga ariko hari n'abantu baba bakunda nyine iwabo tukabatereka reka Kigali se njye sinanahaba akumva nyine Kigali nta n'umubwira ibya Kigali ati ibyo ni ibiki ati ibyo ni ibiki wari se ba mugari rero wowe ubu wakwemera kuza kuba i Kigali kandi ubwo bushobozi ntabwo wabubura cyangwa iki wabyemera nabyemera urabona
biragora urumva birihuta cyane iyo uri muri Kigali guhita ukwiza ibintu byawe igihugu cyose kandi biri akazi dukora tuba dukeneye kugira ngo bikwire ahantu hose biciye mu itangazamakuru urumva uriya kuva i Musanze nje muri interview wenda kuri BTN urumva nyine ni ibintu urugendo rurerure nkongera ngasubirayo n'urundi undi nk'ejo agahita ambwira urumva biragorana kuruta uko naba ndi hano akamoto tayari cyangwa wenda n'iki ugahita usimbuka urumva nyine biroroshye itangazamakuru ryose riri hano ryinshi kandi rigeza ku bantu ibintu mu buryo bworoshye urumva rero ntabwo nakwanga kuryegera mu by'ukuri ibyo ngibyo hari imbogamizi bigira muri production yanyu mu kuba mudasohora ibihangano byinshi cyangwa wenda nuko ari timing yanyu muba mwarihaye muvuga ngo njye nk'umuhanzi nzajya nsohora indirimbo imwe mu mezi arindwi cyangwa zimwe mu mwaka bihurira he no kuba uri mu ntara cyangwa se undi ari mu mujyi urumva na production y'i Kigali iri hejuru mbere hejuru cyane iba ari indi step yafashe ku buryo ukora ikintu nyine ukumva ko gifite ireme tu cyane sinavuga ko n'ahandi badakora ariko production y'inaha nayo urumva byose ni bya bindi nababwiraga byo kuba uri hafi y'ibintu urumva n'ukeneye produit nziza producer mwiza ihano bigasaba ko uva i Musanze uje kumureba bitandukanye n'uko wamureba uri i Kigali urumva nyine iyo uhari biroroha none iyo uri kure biba imbogamizi rimwe na rimwe wenda urumva hazamo n'ibintu byo gutegura kuzaza gukora indirimbo igihe uzamara uzayikurikirana nyine mbere y'uko irangira utarenza byose yes ugasanga nyine ni ibintu bigoye ko wabikora neza uri kure y'umujyi ariko ntekereza ko nyine tugerageza uko bikwiye uko bishoboka kose kugira ngo nubwo tutari muri Kigali cyane ariko byibura abantu ntibature Meilo mu minsi yashize urumva izo ni imbogamizi wari utubwiye wenda ziba ku bahanzi wenda batari muri Kigali cyane ariko mu bihe byashize hari igihe byigeze mwinjize no kudomina abahanzi bo mu ntara ukumva mu majyaruguru i Musanze na Rubavu hahora amasho ku buryo n'abahanzi b'inaha bahagurukaga bakamanukayo bakazamukayo za Huye i Butare naho hatwika byatari hahora ama event ariko ubu ngubu bisa nk'aho byazimye byaracecetse hari abahanzi benshi twari tuzi mu ntara ariko ubu ntabwo tukibumva habaye iki urumva twagize ikintu gisa nk'icyuho gikomeye kubera ko twabuze abaproducers babiri bari bakomeye ntabwo ari babiri gusa harimo n'abandi bari bakomeye cyane usanze ngira ngo indirimbo zitwa za burundu za ba Ben na ba Danny Vumbi zakorerwaga i Musanze hari studio yitwa Top 5 ikomeye ifite abaproducers bakomeye bakoreraga abahanzi benshi b'i Kigali umuntu akava i Kigali akamanuka akaza i Musanze aje gukora indirimbo ariko abo producer twageze aho nyine turababura baragenda bajya mu zindi nshingano bajya mu bihugu byabo ko ntabwo hari abanyarwanda dusa nk'aho tugize icyuho cyo gusa nk'aho dutangira bushyashya gutangirana n'abaproducers bashya ariko nyine bataraba abantu banini bataragera no ku bikorwa byiza wumva ireme ry'ibintu ushaka bigatuma bituma icyo kintu gisa nk'aho kibaye ikibazo no kumenyerana burumva abaproducers wari usanganywe nabo baragiye uri gutangirana n'abandi bashya ntabwo ari uko batazi ibintu ariko nyine urumva nabo babaga basa nk'abari gutangira bikatugora ariko ntekereza ko ubungubu bimaze kuba byiza nubwo wenda ari mu ntara cyane ariko hari abantu benshi bamaze kugaragaza ko bakora ikintu nk'icyo umuntu yakora ariyo na Kigali hari amasidiyo mashyashya yaje hari abaproducers bashya ntekereza ko covid ahubwo ari uko ariyo yitabitsemo mu minsi mike rwose nigenda azongera hagurumanye haragiye hari umuproducer umwe twigeze kuvugana ambwira uburyo yigeze gukorera mu ntara ariko agera gutya yizira ikigali na mwese bite byagenze bite reka mu ntara nta biceri bihaba nibyo koko abahanzi ntabwo mwishyura cyangwa ni kwa kundi atabona benshi sinzi urumva nawe
yahavuye ko ntago tumukeretse niyo yarakoreye mu yindi ntari itari Musanze ariko kuba wenda yarahavuye ashobora kuba yarahavuye nyine kubera ko ibintu bye bitatunyuraga neza tutayandi akazana urwitwazo ariko ibiceri tunasuga urumva gukora indirimbo bigusaba amafaranga urumva rero kuvuga ngo keretse bagaragarije indirimbo yakoreye abasani ntibamwishyure wenda ariko turakora turishyura indirimbo ugomba kuyishyura na videwo ukayishyura sinzi rero umuntu ibiceri impamvu yabibuzeyo akaba wenda atari yakageze kuri level yo kumva ko aba artist bagomba kumugana bakamuha ibyo biceri sinekereza ko ariho havuye ikibazo hanyuma ibyo byari ibibazo bya rusange muri rusange muri muzika reka noneho twigarukire kuri Meyiro Meyiro uretse ndacyabaza ikibazo kimwe cyonyine kimwe tugakomeza ubona bisaba iki impano ikiri kuzamuka iri mu ntara kugira ngo bimenyekane ubungubu Meyiro arazwi Musanze ko nabonye abantu benshi avuga ati shani walayi ni hiti yarakabye ariko ni Kigali aba umuntu uzi umuzi Kigali ni wa muntu ukurikirana yego ukurikirana umuziki byagutwaye izihe mbaraga ku buryo na rwa rwego ugezeho abandi batararugeraho niyihe nama wagira umuntu ukiri mu ntara hari abantu baba badukurikiye ari abahanzi iwabo ariko agatekereza akavuga ntawo namenera kimwe na rimwe akanabivuga ati rero impano reka izime rwose nta hantu yagera wamuhiye ihe nama yuko adakwiriye kuza cyangwa se bishoboka ko aramutse ataje Kigali ya kwamamara ku rwego rw'igihugu ndetse no hasi ne urakoze ikibazo cyiza ntekereza ko buriya kugira ngo ujye kuvuga ngo urakwira igihugu cyose nanone wenda no mu murenge w'iwanyu usibye n'intara cyangwa akarere batarakumenya nacyo kiba ari ikibazo ngewe icyo nakoze ntabwo ari uko ntari umuhanga cyangwa ntarakoraga ibintu bya danje ariko namanze kubanza gukomfaminga neza ko aho nturuka kuko nakoze ibintu ndemera mara igihe kinini cyane kabisa like 10 years kuko hari n'abahanzi bavuka bari nari hiti wenda muri ibi bihe nshobora kuba naratanze gukora ibintu bya hatari ariko ibyo ngibyo biri mu bintu byankomeje bituma noneho n'i Kigali bake babasha kumenya iryo zina kubera ko byanze bikunze babaga bazi ko Meyiro i Musanze hari ibyo yakoze no kugira ngo wenda hagira ikintu wenda kiba kinini kuri bo ugasanga ndi kwifatanya nabo mu bikorwa byabo baje gukora amashow bigasaba ko nanjye ngomba gukoramo kugira ngo biryohe cyane urumva rero ni urugendo rutoroshye ariko icyo ngewe nk'inama cyangwa ikintu inama naho mu artist nuko yabanza agakomfaminga abantu be akabereka ko abishoboye naho aturuka akabanza akabemeza ko bishoboka biciye mu bikorwa ntazite ku gihe ntazite ku myaka ngo iri kuba mike niba afite gahunda koko muri kariyeri akabanza agakora ibintu neza akemeza abantu ko ibyo bintu bishoboye kandi akahava ubundi ukorera abantu bamara kugushima bakagusunika bati none reka tukugeze ni Kigali no mu Rwanda bakakurenza i Kigali bakakugeza muri East African hose ukagenda ubwira hose ariko nicyo nabanje kubaka ni ukubanza kubaka ibintu aho nturuka noneho baravuga bati niwe muhanzi wa danje tubona ko ahari so ibyo rero bamaze kubikomfaminga biba bigoye ko nanazi Kigali wenda ngo nze nk'umuntu uje gutangira nza byibura hari izina rihari kandi hari n'ababihamye ntekereza ko rero aba artist batakwita ku gihe bamaze cyangwa ku gihe bizabafata ahubwo bakabanza bakubaka ibintu byabo aho hantu bava kugira ngo bibafashe gukomeza no kuza i Kigali hose bakakwira yaho that's it the point ibyo bintu ni fresh the point biriya ntabwo waba umustari mu karere no mu murenge batakuza ari abantu rero twandikira ngo Jacobine wivanga urabona ngo ni umuhanzi ngo mwamfashije nizere ko nawe nyine wiyumvisemo inama yabafasha noneho tugiye kuri Meyiro ku giti cye sasa nawe umuntu wari wabajije uko yitwa nizere ko ubwo yabyumvise umuhanzi yitwa nde Meyiro Meyiro inama muri iyi minsi hari igihiti nabonye kiri gukubaganya inkuta zose
Yes, ni ndirimbo nshyashya wakoranye na Mico the Best. Na Mico the Best kabisa yitwa ayo mahirwe. Ayo mahirwe. Ayo mahirwe bashaka kuvuga undi naya. Na mahirwe yewe ndi nitwa na muhirwa buriya amazina yanjye nyakuri ariko ibintu byo guhirwa ni ibintu byahatari umuntu wese abakeneye urumva story iri ku kuri ntoza y'urukundo ariko urabona muri iki gihe ikizere cyabaye hagati y'abantu bakundana urumva nyine kenshi umuntu avuka ari mwiza ariko byanze bikunze agira ukuntu ahinduka bitewe na sosiyete cyangwa n'ikintu yahuye nacyo kikamubabaza bikamuvuga ati abantu si beza nyine ugasanga abantu bataye icyizere ku bw'impamvu y'uko hari ababasha tuba tuvuga umukobwa cyangwa umuhungu ariko kubera ko ndirimba ndi umugabo biba bigomba kugaragara ko ndirimba umukobwa ariko nawe wisubiyemo buriya waba uri kuvuga umuhungu urumva so ni indirimbo nyine igaruka ku muntu wababaje uwababariye mu rukundo noneho agira abadusa yumva ko nta cyizere ashobora kugirira undi muhungu murabizi mujya mubyumva bose niba mujya mubyumva ukumva umuntu aravuze ati mu buzima sinzongera gukundana abahungu ni abantu babi abahungu si beza n'umukobwa n'umuhungu ati abakobwa b'iki gihe ni ikibazo ariko mu by'ukuri aba yarababaye ariko ntago agomba guheranwa n'icyo kintu kubera ko ntago abantu bose ari bamwe ushobora kwizera kubabarira mu rukundo ariko ugahura n'umuntu ukamukumira kandi mu by'ukuri kubera ko nta cyizere ufite kandi mu by'ukuri ashobora kugarura n'ibikomere wenda wagize akabyomora ugahinduka undi muntu mushya ukavuga ati ngubu ubuzima noneho bumeze neza so rero mbaganira n'umukobwa tumusaba ko yatanga ayo mahirwe yandi umuntu akongera akamurema umutima so umukobwa nyine uri muri ibyo bihe bitameze neza niwe tuba turirimbira tumubwira tuti gerageza ugaruke mu murongo ibintu bigende neza so niko indirimbo muri make igisobanuro cyayo hari ukuntu gukorana n'abahanzi b'abastar bigora cyangwa bivunanye bikaba umuntu nka Mico ufite izina biba bimaze kugira ahoreza ahantu bashobora kuba barahuriye buriya duhe nk'ako gasitori gatoya bahuye hanyuma unatubwire ntabwo yigeze akugora ntabwo yagusabye amafaranga kugira ngo mukorane korapo byagenze gute nibyo natangiye mbabwira buriya gutinda wubaka ibintu bigufasha mu rugendo rwawe mu nce zose muri kategori zose yaba mu banyamakuru yaba mu bafana yaba no mu bahanzi kubera ko ntago Mico yanguye habe na gato kubera ko ari umuntu wari usanzwe uzi neza ikintu Meyer ari cyo n'ubushobozi afite ku bintu ari gukora ku buryo nawe ubwe yumvaga ko gusapotinga ko afite izina rinini kurusha iryanjye hari ifekiti biri bugire ku mpande zombi yaba kuri we yaba no kuri njyewe ibyo rero biva kuri kwa kubaka ibintu kwahereye kera kugera naho na konfaminga ariko hagati aho Mico yari inshuti yanjye kuva kera ni umuntu twabanye nk'abavandimwe igihe kinini ariko nkamusaba korabo nkakenera ko dukorana ariko nkaba mu by'ukuri ntababeshye ntabwo icyo gihe numvaga ko cyageze kubera ko bro hari ibintu byinshi naburaga byari n'ibyo kuvuga ngo umuhanzi aravutse ahise ajya gutigita ngo melodi ataranagira n'indirimbo wenda yaririmbira abanyarwanda ngo uyumve barayizi cyangwa usibye n'abanyarwanda muri Musanze cyangwa mu karere kabo cyangwa mu murenge agahita ajya gutigita Mico the Best urumva njye nabanje gukonfaminga neza ko ibyo bintu nimbibwira Mico bitazagorana bikuyeho ko ari inshuti wenda ahubwo ati nanone reka manze koko nemeze neza ko Mico tugomba gukorana nawe ko yabyishimira kumva ko ari ibintu byahatari n'ubu twakabaye twazanye kubera ko nyine twakoranye indirimbo ariko ntabwo yagize akandi kagahunda kamutunguye kuko ahantu henshi twarajyanye ubwo rero Mico nyine ubwo naramwegereye hari kera ndamubwira ati Mico ndashaka ko tuzakorana ikintu kabisa nawe nkabona arabishaka ariko
ngatinya gukonfirming umunsi wo tukuguzakorera icyo gikorwa kubera ko nabonaga hari ibintu bitaragenda neza urumva mu buryo bwo dukeneye production nziza y'umu producer ukomeye dukeneye director mwiza uri kuri standard duha amashusho meza urumva ibyo byose ni budget atari budget yo kuvuga ngo nahaye Mico ahubwo budget izajya mu gikorwa ubwo rero igihe cyarageze nyine ndabikora ariko mbikora ninze kubera ko nashaka kubanza kugera kuri urwo rwego rwo kuba nabikora koko kandi nkabikora mu buryo bwa nyabyo nasondetse abanyarwanda hanyuma ugeraho nyine ubona igihe kiraje indirimbo wari warayiteguye cyangwa waramubwiye uti iki gitekerezo gutya byagenze gute ujya kumubwira nawe ako gasenariyo gato tumbwira ukuntu naje kureba Mico kugira ngo twanzure yari afite gahunda yo kuza i Musanze ngira ngo yari ari gukora umunamba n'igare oya igare yari yararangiye hari umunamba n'ama n'ubunyunyusi n'indi proje yindi ashiri hafi gusohora ubwo ambwira ko bazaza naje kumureba i Kigali nyine ari byo bizanye mubwira nti tubigenze gute tubiganireho ngana na management ye nabo babwira ko ndi umuhanzi w'umuhanga nawe yifuza ko twakorana nyine ampereza management ye turaganira twemeranya ibintu ubwo rero bagomba kumanuka i Musanze nsubira i Musanze baraza bazayo ubwo baje duhita tuvugana na Made Beat nabo bari bazanye turatangira dutekereza noneho igitekerezo cy'indirimbo urumva nanze kujyana ibintu ngo mbimuhereze ahubwo nifuza ko dushobora gutekereza nge nawe ikintu turi kumwe kubera ko ari twe bantu dusangiye icyo kintu tugiye guha abanyarwanda turicara turabitekereza niwe nama icyo gitekerezo cy'uko urumva Mico bari bamumenyereye mu bintu byinshi n'iki urumva nyine nawe byari ibintu byiza gusa nk'umuntu uhinduye style gato akabazanira ya ma stories agiye atandukanye yagiye ya meza tu yandi mashyashya akora ku mutima so ubwo rero ubwo twahise twandika urumva nyine nagira abafite ubu nawe ufite igitekerezo cya beat ubwo nawe nibwo twayihaye Made Beat atangira gukora beat Mico nawe atekereza melodie akarasa ubwo nanjye ndimo gukompoza flow turangiza indirimbo kabisa mbere yuko Jacobin atangira kunyuza amasomo ubutumwa Milo kugeza ubu ngubu afite management cyangwa mfite abantu bamfasha mu buryo buri financial ni company yitwa UWSS ikora akawayini biturwo ngiye gutaha ninza nzabazanira akawayini so abo bantu rero nibo bamfasha mu buryo buri financial nagira ariko n'umuvandimwe uba hanze y'igihugu gutyo nyine urumva nanjye urumva ni combination y'abantu batatu company umuvandimwe nanjye rimwe na rimwe na top 5 kazi birimo gato ariko mu by'ukuri ubu ngubu nsa nkaho nta management mfite umuntu ukurikirana ibyo bintu ninjye usa nkaho uri kubikora ubwo umuntu waba wumva rwose ibintu byo kumanajinga ritayari karibu kwa mbere wabitekereje by'umwihariko n'umusanzu wa mabakapo benshi kandi ni ukugira ngo bumve ko bagomba no gushora nari ibintu byari yunguka urumva ko music irunguka ni business yunguka cyane hanyuma ni urumwe mu bantu bitabiriye irushanwa rya The Next Pop Star gutekereza ko kuva rya irushanwa ryarangira nibwo tugize amahirwe yo kukubona tubwire ibyavuyemo wabyakiriye ute ni iyihe experience wakuyemo muri iri rushanwa njyewe ntabwo ndi burivugeho cyane kubera ko ryateje n'ibintu by'ibibazo ku buryo ubu ngubu ryaseye n'iryibagirana kubera ko nyine hari ukuntu abantu batakiriye kimwe ibintu byavuyemo ariko njyewe ikintu nishi naharaniraga ni ukugira ngo wenda umuntu ubaye uwa mbere muri The Next Pop Star
koko ibintu badusezeranyije babimukorere tubona bayitangaza ku irisi yose aratembereye abonye amakontract akomeye nicyo kintu ngiye nifuriza umuntu wayitwaye koko ahubwo next pop star nita duhereza yaremereye umwana w'umunyarwanda ahubwo nibwo tuzagaruka tubabaza tubyagenze experience we wakuyemo nize neza ko bishoboka ubundi nyine ama competition ni ikintu cya danje ntajyagamo ariko urumva byamfashije guhura n'abantu ngira ngo nagize n'amahirwe bamwe mu ba artist batari basanzwe bakurikira umuziki w'abaraperi wanjye nabo barabibona barabikunda ngira ngo nabonye feedback ivuye nko kwa Riderman ni umuntu munini ku bwanyu umuntu nk'umurejande niyo yarishyira ibyo yakoze birahagije arambwira ati wakoze performance ya danje nakunze message yari mu ndirimbo flow iki urumva anambwira ko rwose ntakwiye guceka intege ku bintu wenda byambayeho kubera ko ahubwo ari ikintu cyiza hari n'abantu benshi nungutse bambonye batari bazi so rero icyo kintu ni cyiza nanjye nicyo kintu nabonye cyahatari yamfashije kugaragara cyane mu banyarwanda wenda nabashimira next pop star ikindi urumva nyine bagisohora urutonde hari abantu bakomplayininze bavuga ko ibintu nyine imeyili atagomba kubura muri batandatu birazenguruka muri batandatu birazenguruka urumva nyine byanze bikunze nabo ubutaha bazikosora bigaragaza ko abantu bakunze ibintu byanjye nahise mbona ko ibintu byanjye atari bibi ahubwo nkwiye gushyiramo imbaraga kugira ngo bizamuke ya nyine baranyigisha utuntu twinshi tuba ari abagabo kabisa mwarakoze Jacob tunyereza amaso mu butumwa aho ngaho n'abantu baba bafite ibibazo bigiye bitandukanye ati Jacobine reka nkongorere ehe mvuge gake tu ibintu ni ibintu yanyongore bivuge gake ati uwo mutipe Milo umutwara nkoni w'amajyaruguru kabisa man ntiyoroshye Musanze basasa ibitenge kandi konti kuri we ndamwemera ni Isa Inyamirambo yarakoze ku muziga yaduhaye twari tumukumbuye umuntu uri Inyamirambo urumva n'i Kigali tuba duhari ariko ndetse ngo twakire ariko ntabwo turi kwakira amatelefoni ubwo ni ukwandika ubutumwa bugufi ati ni Mugisha mperereye Kimisagara uwo mutipe ndamukunda cyane indirimbo ze nshobora kuzumva umunsi ukira undi ukaza mutere peace akoze cyane ati no Isa yari uwa mbere undi yitwa ariko Imana imwishimiye ati mwiriwe ni Claude nitanga ndi mu Gatsata mbateze amatwi uwo muhanze muri ikaze akomereza uti twika n'ubundi ntajana se niyari yari kuba 80 wewe uko ijana nabona sigari iri kuri cyane ati yari yanditse ati walahi Miro Musanze arakabye kabisa atayohereza ubundi butumwa bugufi ati mutubwire Miro ni married afite umwana cyangwa ntago arashaka natubwire yes ubona lingisa umwana amaze kugaragara gifite umwaka n'ukwezi kuba ntabwo kuruzura neza ko yagize isabukuru ejo bundi umwaka nyabuti yakuze ati hello Jacobine gikuru hano bugaragara turabakunda hano hari umwana witwa Rusi ngo arabakunda cyane ngo yifuza kuba icyamamare Rusi amamara tugusaba imigisha kandi ibyo bizabimamo kandi ntazacike don't give up ati ndabona ubutumwa bwari bwaje ari ubwa mbere bamwifatiye kuri WhatsApp ati salama Iva ni asenti igicumbi ibiganiro byawe ndabikunda nsubije uwo mutipe mu ndirimbo ye yitwa mureka agende ntibaza yayibonye cyangwa impa amahirwe ya nyuma ambwire Instagram uko yitwa murakoze impa amahirwe ya nyuma yitwa ayo mahirwe Instagram page Instagram yanjye ni Hirwa Milo ahantu hose yaba YouTube yaba
Instagram yaba Twitter yaba hose ni hirwa mailo platforms izo nkoresha cyane neshatu ni Twitter no ni Instagram ni Facebook ni Twitter gake ariko na YouTube wa uploading na YouTube na uploading hose ni hirwa mailo ola muraho neza idi track kirehe mu mbarize mailo hari indi ndirimbo tutabona YouTube yatubwiraho twazikura turamwemera cyane murakoze yamusubije ni ndirimbo batabona eh hari ndirimbo yego urumva iriya channel ni cyashya ntago imaze igihe kimwe ko nayifunguye ngisohora mureka agende kandi uramureka agende ushobora kuba ufite umwaka cyangwa ibiri gusatira ubwo nari ndi kuyubaka urumva nakomerejeho n'ibindi bihangano bya nyuma yaho inyenyeri yanjye n'ayo mahirwe ariko izindi ziri kuma cyane cyane kuri channel ya top 5 sayi niho ziri ariko usacinja wazibona ndakeka ariko turabonera gusaba n'abantu bajyeho kuri aka kanya rwose buriya kuvuga ko ukunda umuntu fasha umuntu no kumushyigikira ni ibintu bibiri bigomba kujyana nimba mumukunda koko biba ari ku mutima nk'uko mutubwiye ko ari umutwara nkoni w'umuziki mu majyaruguru please jya kuri YouTube ushake indirimbo ye uzirebe unakore subscriber hose no kuri Instagram umufollowing kuko niyo support akeneye niyo imuzamura sharing ukajya kubona ukabona abantu barebye indirimbo ari 10,000 kuko ntekereza ko narebye mu minsi itatu imaze kugira nk'10,000 ugasanga umuntu arebye indirimbo basi nakoze nako ka like tukugira ngo cyangwa si ngutuma akire na komenteri naga subscribe umva ibyo 10,000 byarebye byose bitse bikora subscribe byaba ari ibintu byari urumva ya ko kana mu kandi gukora subscribe nta kindi kiguzi ibintu byoroshye kanda ho gusa uko wakanda uri kureba indirimbo oye tukanda ati mwiriwe neza umuvandimwe mubwire ngo kuhaje nta nuzacibwa intege n'ibyo uzumva nibyo uzabona n'amaso yawe humura uzagera kure ni povi ubutumwa mu bwa nyuma nsubiye kuri mesaje ati uwo mugabo ndamwemera cyane ni Rene Maxime Musanze Gashangiro Gashangiro yani kanseri yitwa Gashangiro abanyagashangiro bose ni Shadrake i Rwamagana ndabona twika kabisa na Seze anasiga dukubitiye kuri rap ndagukunda Jacobi na Santana ntabwo yapfa kugenda gutyo ati Meyiro naduhe freestyle ku ndirimbo afitanye na Bulldog bita Inyenyeri yes Inyenyeri yanjye undi nawe ati Jacobine yemeze bite mubwira atware nimero yanjye ndifuza kuba umwe mu bacuranzi be ba band abyemeye nawe ndayiguha ati ni Sonia aka anashaka kubwira Meyiro ngo keep it up kandi ntazacika intege kuko ageze ku rwego rushimishije ndamukunda cyane hanyuma kugira ngo tudatwara umwanya reka dusoreze aha ngaha kuko haba hari n'izindi gahunda zigomba gukomeza mbere y'uko dusoza turasoza kuri freestyle za Meyiro ariko byanze bikunze hari ikiguri ku mutima hari icyo wumva wasangiza abanyarwanda ndetse n'abakurikiye BTN TV muri aka kanya njyewe ndabanza kubashimira by'umwihariko abanyarwanda n'abantu bagerageza kunjya inyuma mu bikorwa byanjye ngashimira na BTN TV yampaye umwanya kugira ngo nganire n'abanyarwanda ni ikintu cy'agaciro bya hatari ikindi abafana nta mupaka uhari kuvuga ngo uri Musanze cyangwa uri Rubavu cyangwa uri Kigali muziki ni umwe ushobora gukunda umu artist ari iriya dukunda Abanyamerika tutarahagera urumva rero mwagura ibintu niba wakunze Meyiro wibigumana mu mutima wana bisohore kandi iyo bisohoye ubwo bari byiza cyane ikindi nyine bakomeze bashyigikire iyo ndirimbo bayirebe cyane basharinge bashyire komantere ibitekerezo kuri Instagram yanjye banyandikire bambwire ko hari ibyo nkwiye gukosora burya no kunengwa ni byiza buriya mbonye nanakoze indirimbo ntihagire utuntu tw'utubanye like tuba turiho urumva rero ibyo byose ni ibintu nkeneye ku banyarwanda kuko niwo muziki tuwukorera ahanini
ndabasaba gukomeza kudushyigikira tu Imana ibahumugisha kandi nibyo aho mugejeje mukora Imana igibahe haba habahera umugisha nka twagiye ku nyenyeri yanjye cyangwa urahitamo indi baravuga ngo ngahamateka hera uruzinduko rw'abakeba amata yuzuye inkongoro ariko ateretse ku gasongero k'icumu ndapfusha simbeshya ngo ngenda mu bwo tutareshya induru impande n'impande ngo ndumu atera utarica de bande ndumugabo udakomeye yewe utavuka akakaye gusa utajya wisokirwa na rimwe ku rugamba rwana na batayo sindi mwene matayo ndi mwene mugabo wa nta ugashira ndi mihanda nagenze n'iyiza agahinda naho gaherera nterera amaso hakurya iriya ngo ndebe ko wenda zizera ntuzagorwe n'iminsi ngo wowe ubwo utakaza icyo wizera mailo MSI kibaye uburimiro kwiruka nka biraje umwe mu gace nta kikoza urusisiro eh no yivyo ngiye MSI akagaruka bagiye ko dushuka mu gace MSI wundi ni Musanze niko yita mu mine yayo ni hashtag yisobanura abarose ni Musanze hashtag ni MSI stand up yes mwe akazi cyane rero mwese twabanye muri Showbiz Trends aka na kantu giye kujya tubazanira byibuze rimwe mu cyumweru tukaba tumira umunyempano udasanzwe akaza tukaganira mwakoze rero reka tushimire na ekipi tekinike twabanye harimo Kapo na Jeff mwakoze cyane hanyuma Jacobi nawe wakoze mwakoze nawe kwitabira na hejo mwakoze kanyizere ko n'ubutaha uzitabira ubutumire bwacu mwakoze cyane.